Mwandaya mwe mushaka kunyicira izina, munzamukiraho, mundiraho hit. Ngenda umusitari, naramamaye, ndazwi ahantu hose, ndi madamu Jay Polly. Wakigoryi we, ngo ndabariraho hit n'ako kagabo nagaburiye imyaka 4 mu nzu. Wambobowe, utaramana icyatanu cyanjye nakugura. Ni akagegera, ni akaraya, ni akabobo, ni akazererezi kavuye mu buzima bwanjye. Genda uhangane n'izo ngore, uhangane na ba Firidawusi, uhangane n'ubwo bukobwa bwose bwamusariye. Njye byararangiye, ariko njye ntabwo yanyibagirwa. Ninjye wamwigishije kwambara boxer, umukandara, urukweto n'isogisi. Wambobo, nkunda umugabo mbyinira agasara, siyuda agasura. Reba akana ka ngo ndi agakecuru, agakecuru keza sha, gato keza, gato keza, niko mama wanjye kera bamwitaga. Ngo shisha y'umugabo wanjye, ngo kamambiri z'umugabo wanjye, ngo ibintu byose wabyambaye. Ndambwa wakagaburirwa kabi, wakahambirwa mutwa we, wogapfa nabi we. Ewana man, uriya mukobwa turangana, turazirana, ni indaya y'inshuti yanjye, arumwara umugabo, nta mahoro nzamuha. Ariko se uzi kugira mukeba noneho utakubaha? Uzi kugira mukeba ugutuka, ugusebya, akaza akagukorera live sha, indaya y'umwanda, yaragutwaye umugabo, akaza kwigiraho inshuti, akwigiraho indyarya? Cyakora Abarundi, Umurundi akurunda.